Nzamamaza gukomera kw'Imana, nta na rimwe nzahwema. Mvuga imirimo myiza yakoze, ntari kuzishoboza. Sinzahwema kuvuga izina rye n'ibyo yankoreye byose. Nzamamaza gukomera kw'Imana, nta na rimwe nzahwema. Mvuga imirimo myiza yakoze, ntari kuzishoboza. Sinzahwema kuvuga izina rye n'ibyo yankoreye byose. Nzamamaza gukomera kw'Imana, nta na rimwe nzahwema. Vuga imirimo myiza yakoze, ntari kuzishoboza. Sinzahwema kuvuga izina rye n'ibyo yankoreye byose. Bariyo migisha Uwiteka yakoze, erega ni myinshi myiza yo gutangaza. Bariyo migisha Uwiteka yakoze, erega ni myinshi myiza yo gutangaza. Nta kindi kitubeshejeho mu buntu tugirira, nyamara Imana ni nziza ntihwema kuturengera. Nta kindi kitubeshejeho n'ubwo buntu tugirira, nyamara Imana ni nziza ntihwema kuturengera. Nta kindi kitubeshejeho n'ubwo buntu tugirira, nyamara Imana ni nziza ntihwema kuturengera. Imibabaro Yesu yagize i Karuvari, niho twakuye indirimbo zishimwe. Yarababajwe tubona ubugingo, yarababajwe tubona ubugingo, yarakubiswe turababarirwa, arabambwa turababurwa, yarakubiswe turababarirwa, yarabambwe turababurwa, yarababajwe tubona ubugingo, yarababajwe tubona ubugingo, yarababajwe tubona ubugingo. Muze mwibire mu maraso ya Yesu, murakira mubona amahoro. Muze mwibire mu maraso ya Yesu, murakira mubona amahoro. Yaradukunze nta kiguzi twe dutanze, yarabikoze kubw'urukundo rwe. Imirimo yakorewe i Karuvari niyo ndirimbo yuzuye umutima wanjye. Yaradukunze nta kiguzi twe dutanze, Yarabikoze kubw'urukundo rwe. Imirimo yakorewe i Karuvari niyo ndirimbo yuzuye umutima wanjye. Yaradukunze nta kiguzi twe dutanze, yarabikoze kubw'urukundo rwe. Imirimo yakorewe i Karuvari niyo ndirimbo yuzuye umutima wanjye.